Turashuje umunsi tariki ya mbere Gashyantare ukwezi kwa kabiri umwaka w'2023 nyuma y'urupfu rw'uriya munyamakuru Ntwari John Williams bikaba byaratumye dutekereza ku zindi mfu za Kizito Mihigo na Rwigara Sinapolo. Ukaba wibaza uti abagabo batatu aribo Rwigara Sinapolo, Kizito Mihigo na Ntwari John Williams bahuriye kuki, ni igiki batandukaniyeho? Mu bintu bahuriyeho byinshi rero njye na nahise nibazaho nkeka ko buri wese nawe abona cyangwa niba utayibona niba bivuga nawe uri kubibona, nuko mbere na mbere birumvikana bafite igitsina gabo, bakaba bararokotse nyine ari abacikacumu, bakaba barapfiriye mu maboko ya Leta ya Paul Kagame, cyangwa se ushatse wavuga ko bishwe na polisi ya Kagame. Dore ko no kuri Rwigara Sinapolo bijya gusa neza neza n'ibishobora kuba byarabaye kuri nako nta bishobora kuba byarabaye nk'ibya Ntwari John Williams, cyangwa se nk'ibya Ntwari John Williams yarapfuye nk'uko bishwe Kizito Mihigo. Ariko ibyo tuzi ni uko Rwigara Sinapolo baramuhotoye barangije babeshya ko yazize akisida y'imodoka, hanyuma Kizito Mihigo baramuniga nyine barangije bavuga ngo yiyahuye, Ntwari John Williams baramwica nawe barangije barabeshya ngo ngo na akisida ngo yakoze akisida. Ariko uwagonze Rwigara Sinapolo na n'ubu batubwiye ko yari yahamutse uwo mushoferi banga kumwerekana, na n'ubu murabizi ntabwo yigeze agaragara, ntabwo yigeze ajya mu nkiko. Ariko twe guta igihe ni polisi ya Kagame yishe Rwigara, ni kimwe n'ibya Ntwari John Williams. Iyo kamyo yamugonze shwi, bavuze ko umushoferi ahari ngo yakomeretse n'ibiki byose, ariko sinzi ko tuzapfa tubonye yaba ari yo kamyo avuga Gonzo John Ntwari John Williams yaba n'uwo mushoferi wari uyitwaye. Aha wenda icyo nari nshatse kuvuga abagabo batatu bahuriyeho ni uko impfu zabo Leta yabeshye icyabishe, ariko icyo bahuriyeho ni uko bishwe nyine na Leta ya Paul Kagame, nta kunyura ku ruhande nayo. Ikindi kintu wenda umuntu yavuga aba bagabo batatu nyine bahuriye impfu zabo ni uko nta kete nta rubanza rwigeze ru, kuko wenda nko kuri Kizito Mihigo bavuga ko yiyahuye bikarangirira aho ngaho. Ariko nabwo twavuga tuti nta kete nta bigeze bakora ngo bereke abantu bati Kizito Mihigo yabigenje gutya, ishuka riziritse aha, bavuze ibintu babeshya muri make ngo abantu duhite tubyemera. Ari na mpamvu nagaruka nti nta kete impfu z'abagabo batatu yaba ari kuri Rwigara Sinapolo shwi, bavuze bati umushoferi yamugonze n'uwo mushoferi yarahamutse, ariko turabizi ko ari ibinyoma. Ku rupfu rwa Kizito Mihigo ngo yiyahuye mu byemere cyangwa se shwi, amahanga ati mureke hakorwe iperereza yigenga baranga
kuri intwari nabwo mahanga cyangwa se imiryango iharanira uburenganzira bwa muntu, tumureke dukore ankete aho iperereza ryigenga, ariko Kagame ntashobora kuza, sinzi ko ashobora kuzabyemera. Birumvikana rero, niba nta kete ibaye ku rupfu cyangwa impfu z'aba bagabo, birumvikana ko nta n'umuntu ushobora kuvuga ngo nko kuri Kizito Mihigo, niyo byaba bigaragaye ko byiyahuye, abantu bari bashinzwe ahantu yari afungiwe bagombye kubihanirwa nibura, kuko niba byiyahuye ari ukubera amakosa yabo, bagomba kwibazwa, byangombwa bakabihanirwa. Hano mumbabarire, ntago ndi kugira ngo ntumvikana naho nemera wa mugani ibyo babeshye, ndagira ngo twishyire mu mwanya wabo cyangwa se twishyire mu mwanya w'umuntu babibeshya atazi ko iriya leta ikora akaba yabyemera, cyangwa se akaba yavuga ati dore ukuntu ibintu byakagombye kugenda. Birumvikana, ubwo nari mbabwiye njyewe maze gutekereza ku rupfu rw'aba bagabo uko ari batatu, ibyo bahuriyeho harimo kuba ari igitsina gabo, akaba ari abacikacumu, abo barapfiriye mu maboko ya leta ya Kagame, bakaba barishwe, reka mbyongereho bose, bakaba bamaze kubica barabeshye ikintu babwiye Abanyarwanda ngo bishwe n'iki n'iki, nta ankete yigeze ikorwa. Ibyo bikaba ari ibintu bikeya wavuga bahuriyeho ko ari batatu, ariko hari ibindi urebye nka Kizito aho ashobora ahuriyeho na Rwigara ariko batabihuriyeho na Ntwari John Williams. Uko yirebye Rwigara na Kizito Mihigo babishe mu kwezi kumwe, babishe mu kwezi kwa kabiri, wenda batabyibuka tubibutse ko Rwigara bamwishe tariki ya kane ukwezi kwa kabiri umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatanu, naho Kizito Mihigo bamwica tariki 17 ukwezi kwa kabiri umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri. Naho ubwo birumvikana Ntwari John Williams bamwishe nyine tariki 19 z'ukwa mbere uyu mwaka. Icyo wenda muntu yavuga bahuriyeho ko ari batatu ni uko bishwe mu ntangiriro z'umwaka biciwemo. Rwigara yicwa mu ntangiriro za 2015, Kizito Mihigo yicwa mu ntangiriro za 2023, Ntwari John Williams yicwa mu ntangiriro za 2023. Wenda ibyo Kizito na Ntwari bahuriyeho ni uko bari bakiri batoya, dore ko Kizito yishwe afite hafi imyaka 39, naho Ntwari John Williams yishwe afite imyaka hafi 44. Urumva bari bakiri bato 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 cyane rwose. Ni bya bindi nyine mu Kinyarwanda bavuga ngo kuvutsa umuntu ubuzima. Turabibutsa ko Rwigara Assinapol yari afite imyaka 62, ariko urumva ndakeka Kagame afite imyaka 65, 66. Wenda reka simba beshye babwire imyaka ya Kagame, wenda tuvuge tuti imyaka Kagame arimo ari mu buryo ubu ngubu, afite abuzukuru babiri. Kuba rero yavutsa Rwigara Assinapol nawe ubwo buryohe nawe yakagombye kuba ubu ngubu, ari kuvuga ati abuzukuru cyangwa se abana banjye bamaze gukura, ibindi byinshi umuntu mu buzima kwa Kagame rero nk'uko twabibabwiye afite imyaka 65, 66 kuko yavutse
itanu na karindwi no yuje 6665 ngazuza 6666 uyu mwaka mu kwezi kwa 10 ko yavuze tariki 23 atwavugaga rero ku myaka bafite igihe biciwe ariko tu ngaragaje uburyo kwari batatu bishwe mu ntangiriro z'umwaka bikaba byibazaho dore ko Kagame abantu benshi yivugana cyangwa yivuganye iyo subije amaso inyuma usanga yaragiye abivugana mu ntangiriro z'umwaka cyangwa se kuko nka Colonel Patrick Karegeya turabizi kurebye ushatse bavuga ko bamwishe tariki ya mbere z'ukwa mbere hanyuma bari aba mama Dundara nabo mbibara kimwe babishe nabo mu kwezi kwa mbere ni benshi urebye nuko umuntu atagiye ushatse amazina ngo arebe abo bantu bose bivuganye igihe bice ushobora gusanga wenda abenshi baragiye bicwa mu ntangiriro z'umwaka aha wenda benshi mwakwibaza mutese ni iki cyatumye uhitamo aba bantu uko ari batatu ntushyiremo nk'abahati ndavuga navuze ba batatu kubera ko nibo tuzi bapfuye bishwe nako bari mu maboko y'inzego z'umutekano za leta ya Kagame bahuriye ku bintu byinshi twabanyuriyemo gusa wenda mu busoza umuntu akaba yakwibaza batise ninde ukurikiye ninde utahiwe ibi biri kuba nyuma y'undi mugabo witwa niba ari Bicahaga nawe ufite YouTube channel ye kuri YouTube Reid ikaba yamuhamagaye nka kuri yabahamagaye uriya Rashid rero twizere ko Imana izamurinda gusa ubwaho biganisha nyine niba adacecetse nk'uko bari aba Etienne Gatanazi ba Real Talk cyangwa se nk'uko tubibona kuri uyu mudamu Umurabyo TV bo bababwiye bati nimutaceceka tuzabica wenda bakaba barahisemo guceceka Gatanazi we akaba nako Ntwari John Williams akaba ari yabyanze akaba ariyo bamwishe uyu rero mugabo ni uyu mugabo wundi Bicahaga nawe ndakeka ari we wabonanye na Ntwari John Williams ndaza kongera numve neza nashobore kuba ari wa munyamakuru Voice of America yavuze bahuye bwa nyuma ariwe bavuze ko Ntwari John Williams yari afite ubwoba ku buryo byabaye na ngombwa ko afunga telefone ngo bavugane siyare ko atari byo ashobora kuba ari kumuziza ariko birashobora ko bashobora kumubaza bati ni ibiki mwavuganye nawamenye ikigaragara ni icy'uko biyemeje gucecekesha abantu bose bavugira abantu barengana abantu bavuga ibitagenda mu gihugu so bibutse ko ngubu cyuma Sandiodone ntashobora kumenya niba kiriho nubwo bavuga ngo arafunze ba Damange Yvonne ba Theone Sengimana Umubavu TV ba Rashid Kuzimana none n'uyu Bicahaga nawe bakaba batangiye kumugera amajanja nibyo rero twashaka kugira ngo tuganire turebere hamwe
ibintu aba bagabo batatu baheruka kwivuganwa na ko kuvutswa ubuzima bwabo na leta ya Kagame babahuriyeho. Nawe ushobora kuba hari ibindi ubona navuze, ariko icyo umuntu yavuga cyane cyane kuri ubugizi bwa nabi Kagame n'agatsiko bakomeje gukorera Abanyarwanda nk'aho ubuzima ari zeru, ikintu kigaruka muri njyewe ni ukwibaza kiti ibi bintu byahagarara gute? Kuko kugeza aho abantu babona ko ubuzima ari ubusa, bashobora kuvutsa umuntu ubuzima igihe icyo ari cyo cyose batitaye ngo uwo muntu afite umuryango yagaburiraga, uwo muntu afite ababyeyi bamukunze bari kumwe nawe, umuryango, inshuti ndetse n'igihugu, bakabikora ku muntu wa mbere, bakabikora ku wa kabiri, bakabikora ku wa gatatu, umuntu akaba yavuga bati hari undi bateganya kuvutsa ubuzima nanone, nibwo wibaza uti amaherezo ni ayahe? Amaherezo ibi bintu bizahagarara ryari gute? Kuko bimaze kugera ahandi nanjye kuvuga ngo biteye iseseme, ariko ha handi biteye umujinya, bisaba ko buri muntu uwo ari wese, umunyarwanda uwo ari we wese, nawe umutera umujinya akavuga ati enough is enough. Wa mugani ubu tuvuga ibi ngibi, papa ari muri Congo ahantu hamaze gupfa hafi miliyoni icumi, sinzi ni Sharona wavuze ati miliyoni icumi bavuga ni muri 2010 iriya mapping report isohoka, ati noneho tekereza ubu ngubu abantu bakuvuga miliyoni icumi imyaka itatu ine itanu itandatu irindwi icumi igashira bavuga miliyoni icumi, ubungubu wavuga ko hamaze gupfa hafi miliyoni zirenze 20 ntabwo yababeshya. Nyirabayazana ubiri inyuma akaba yidegembye ubungubu. Kwa mugani indege imwe irimo abantu 200 yahanuka ubuzima bugahagarara, kasi nakubwira ku maradiyo, ku mateleviziyo hose bakabivuga, ariko noneho utekereza miliyoni tuvuge 20 zimaze kuguhara muri kara gace ka Congo no mu Rwanda, buzuye indege zingana gute? Ariyo mpamvu njye nasoza mvuga nti Kagame n'agatsiko bashatse bitonde, kuko ruraza uruzinduko rwa papa, nubwo bakoze ibishoboka byose kugira ngo baruburizemo, yego bamubujije kuba yajya hariya muri kari agace ka Goma na hehe, kuko papa baherekejwe n'abanyamakuru benshi batandukanye bavuye mu bihugu bitandukanye, abo rero nibo bagenda, nibo bazagenda noneho bakavuga mabi abera hari yakaba navuga ni ibyo ari byo byose. Kagame niba areba kure n'agatsiko, bagombye kubona ko ibintu bakoze imyaka 30 irashize adashobora kuzakomeza kongera kubikora mu myaka sinkeka ko n'ibiri izageraho. Bashatse rero bahindura bakareba uburyo babishingukamo. Reka rero nsoreze hano Banyarwanda, Banyarwanda kazi nsoze mbifuriza umunsi mwijijiro ryiza, igitondo cyiza, ubwo nawe utaha mu kindi kiganiro.